rukwibyiza mbashimiye ko buri giye mukurikira iki kiganiro raporo y'ikigo cy'umuryango w'abibumbye gishinzwe kurwanya ibyaha n'ibiyobyabwenge yo mu 2016 ivuga ko muri uwo mwaka mwisa abantu miliyoni 247 banyoye ku biyobyabwenge mu 2014 ho nibura umuntu umwe mu bantu 20 mwisi yanyoye ku biyobyabwenge aba ni abantu miliyoni 260 bari hagati y'imyaka 15 na 64 y'amavuko ibi ntabwo bidutangaza cyane kuko buri muco w'abantu bari muri iyi si ugira amahame n'imirongo ngenderwaho igena ibyemewe n'ibitemewe ibibi n'ibyiza mu bahuriye kuri uwo muco ibi bivuze ko twebwe iby'abantu banywa cyangwa se bakarya bikabahindura imitekerereze n'imikorere y'umubiri wabo ibyo twe twita ibiyobyabwenge hari ibyo tutemera mu muryango wacu ariko ahandi bakabyemera ndetse bakanavuga ko bibafitiye umumaro benshi banywa ibiyobyabwenge cyangwa se ibiyayura mutwe cyangwa se ibiduhindura imitekerereze kuva kera cyane hari abakurambere bacu babyifashishaga mu buvuzi ariko nanone bakabikoresha bashaka guhindura imiterere n'imibereho y'umutimanama wabo ku mpamvu ahanini zishingiye ku myemerere uyu munsi byinshi mu biyobyabwenge banywa bibujijwe n'amategeko y'ibihugu byinshi mu isi kubifatanwa bikugeza muri gereza nubwo muri bimwe mu bice by'isi hari ababifata nk'ibyemewe ndetse ko bifite umumaro ingingo nanone itawuza kubifata wese akubwira ibyiza byabyo ariko ku rundi ruhande ntihabura hakubwira ko ingaruka zabyo atari nke muri Nepal abatagatifu mu kwemera gakondo kwabo baba bagomba kunywa urumogi rwinshi nk'ikimenyetso cyo kubaha imana zabo muri Venezuela ho hari ubwoko bw'abantu aho umusore ushaka kuzaba shamani cyangwa se umuhanuzi mu myemerere yabo abagomba kunywa ibyitwa yopo yopo ni alucinogene cyangwa se ikiyobyabwenge umuntu anywa ubwonko bwe bugahindura uburyo nyirabwo yabonaga ibintu runaka mu Buholandi abantu bakunda kandi bamenyereye inzu z'urubyiniro barimo benshi banywa ecstasy izina ryahawe ibiyobyabwenge bigira umuntu imbata yabyo kandi bigahindura imikorere y'ubwonko bwe ababo mu Buholandi ecstasy ituma bumva bamerewe neza kandi bakabona isari nziza ku bantu bose bari hanze yaba tumaze kuvuga natwe turimo kunywa cyangwa se kurya ibintu runaka ugamije guhindura imikorere y'ubwonko bwawe ngo ubone cyangwa se wumve ibintu uko ubishaka ntabwo ari ikintu cyiza na gato ndetse bigira ingaruka zikomeye ku buzima biteye ubwoba ndetse ni n'ikizira kuri bamwe nitwa Ismail Mwanafunzi niba warigeze gusindaho ubwo wigeze kunywa ibiyobyabwenge kuko ikiyobyabwenge cyangwa se droge ni ikintu cyose ushobora kwinjiza mu mubiri wawe kigahindura uburyo wabonaga ibintu uburyo wumvaga ibintu uburyo watekerezaga cyangwa se uburyo wumvaga amarangamutima gusa ibiyobyabwenge biratandukanye kuko hari ibyemewe n'amategeko n'umubare munini w'abantu kenshi tutanakunda kwemera ko ari ibiyobyabwenge hakaba n'ibitemewe muri iki kiganiro turifashisha raporo y'urwego rwa Loni rushinzwe kurwanya ibyaha n'ibiyobyabwenge ONUDC y'umwaka wa 2016 rapport mondial sur les drogues gusa inkuru z'abantu zimwe ziri muri iki kiganiro ni za National Geographic Channel aba bakoze film documentaire bise l'homme et la drogue tabou muri iki kiganiro turi kumwe na Airtel Airtel kuko Rwanda rukwibyiza ntabwo byoroshye cyane kuvuga impamvu abantu binjiza mu mubiri wabo ibintu runaka bazi neza ko biza gutuma bazungera ndetse ntibagira ubushobozi bwo gutekereza no gufata ibyemezo nk'uko bisanzwe ntabwo abantu bose banywa inzoga cyangwa se ngo banywe urumogi ku mpamvu zimwe gusa nuramo kusuye imbuga za internet nk'urwitwa drugfreeworld.org cyangwa se urwitwa drugeinfoservice.fr uraza kubona hari impuguke zivuga ko impamvu nyamukuru ituma abantu bafata ibintu bituma basinda ari uguhindura imitekerereze n'uburyo babona ibintu guhindura uburyo bwo kwiyumva ntabwo bivugwa cyane ariko abantu bose banywa inzoga baba bashaka gusinda ibi binyobwa cyangwa se ibiribwa cyangwa se ibyinjizwa mu mubiri byose bigira impinduka bikora ku mikorere y'ubwonko byitwa depsychotrope inzoga zirimo ndetse n'imiti abantu bafata mu gihe bafite ibibazo byo kunanirwa mu mutwe imiti izwi nka antidepresseur iyi miti ndetse n'inzoga kubinywa biremewe ariko bigashyirwaho imirongo ngenderwaho nk'uko tubizi ndetse ubucuruzi bwabyo bwinjiza amamiliyari y'amadolari gusa hari ibihugu bimwe ibi kimwe n'ibindi binyobwa n'ibiribwa bigira icyo bihindura ku bwonko bw'abinyoye bitemewe ibi byose bishobora kugira ingaruka ku buzima by'umwihariko ku mitekerereze n'imikorere y'ubwonko bw'uwabifashe
guhinduka kw'imitekerereze n'uburyo bwo kubona ibintu niyo mpamvu byinshi mu byitwa ibiyobyabwenge ari ikizira kuri benshi. Gusa muri bimwe mu bihugu uku guhinduka k'uburyo umuntu yabonaga cyangwa se yatekerezaga ibintu runaka ntabwo ari ikibazo, ahubwo bakubwira ko babikeneye. Hari abantu bafite imyemerere n'imyizerere isaba ko bagira indi mitekerereze bagasa n'abagiye mu yindi si kugira ngo bashobore gutumanaho n'imana zabo. Ahitwa Kathmandu muri Nepal hahora abantu bari mu birori by'imwe mu minsi mikuru ishingiye ku myemerere. Bahora mu bikorwa byo gusingiza imana y'aba Hindu yitwa Shiva. Guhicyubahiro Shiva ni ugusenga, kumara umwanya utavuga aho gutekereza byimbitse ibizwi nka meditation ndetse no kunywa urumogi. Umutagatifu mu basenga Shiva anywa urumogi rwinshi cyane kurusha abandi, nyamara mu miryango myinshi mu isi marijuana cyangwa se urumogi ntabwo rwemewe. Muri Kathmandu mu birori byiswe Shivaratri urumogi ruba ari ikintu gitagatifu, barufata nk'impano y'Imana. Urusengero rw'ahitwa Pashupatinath ni rwo rusengero basengeramo Shiva, rumaze imyaka 1500 kandi ni rwo rusengero rutagatifu kurusha izindi zose mu murwa mukuru Kathmandu. Shiva ni imwe mu mana eshatu nkuru z'aba Hindu. Bavuga ko Shiva yishaga Pashupatinath iyo yabaga yagiranye amakimbirane n'izindi mana, ari nayo mpamvu ari ahantu hatagatifu kuko hari ubwihisho bwa Shiva. Uyu munsi aha niho habera ibirori bya gitagatifu byose bigamije gusenga Shiva, babyita Shivaratri. Nari maze kubivuga. Buri mwaka abahindu barenga 100,000 bambuka Ubuhinde na Nepal bagiye muri ibi birori Pashupatinath. Baba baririmba indirimbo z'ibisingizo, izi baziririmba ari nako banywa urumogi. Tunywa urumogi mu buryo buhoraho. Iki kimera ni Shiva wakiduhaye. Aho twaba turi hose tuba dushobora kuruhabona. Abantu bakeneye ibyo kurya kugira ngo babeho, naho twe dukeneye urumogi kugira ngo dushyire ibitekerezo byacu byose kuri Shiva. Mu madini menshi byaba ari ikizira kugira aho uhuriza Imana n'ikiyobyabwenge, ariko Shiva yo bayise le Seigneur du Bang. Bang n'irindi zina baha urumogi. Nuza gushakisha muri Google ishusho ya Shiva uraza kubona ari ikigirwamana bashushanya bakagiha amaso asa n'afunguye igice cyangwa se asa n'arerembura nk'umuntu wasinze. Benshi bavuga ko ari ikimenyetso cyo gutekereza cyane meditation, ariko hari abandi benshi bavuga ko ari ukubera urumogi. Hari inyandiko ntagatifu z'aba Hindu zivuga ko Shiva yari ifite umuco wo guhekenya ibibabi by'urumogi, maze uyu munsi abasenga Shiva bo bakabikora batumagura ibyo bibabi by'urumogi. Uyu ni umwe muri aba bahanuzi ba Shiva. D'après la mythologie hindoue, amwe mu mateka y'aba Hindu avuga ko kuri Shiva kunywa urumogi ari umugisha. Umuntu wizera Shiva rero nawe abagomba kurunywa. Muri Nepal kunywa urumogi ni icyaha gihanwa n'amategeko ndetse kuri gufatana bagufunga ukwezi kose. Ariko buri mwaka iyo habaye ibirori bya Shivaratri byo kuramya no gusingiza Shiva, iki gihano kivaho mu munsi umwe ku buryo kuri uwo munsi ubishatsa nk'urumogi kubera impamvu z'imyemerere. Mu Buhinde no muri Nepal ikoreshwa ry'urumogi mu myemerere ni isoko y'ingufu zifasha abantu kubona ibyo abandi batarimo kubona, ubwo bakavuga ko barimo kuvugana n'imana zabo. Ibi byanditswe bwa mbere mu nyandiko yiswe Atharva Veda. Iyi ni nka Bibiliya y'Abahindu. Bivugwa ko yanditswe hagati y'umwaka w'2000 n'2400 mbere ya Yesu Kristo. Iyi nyandiko igaragaza urumogi nka kimwe mu bimera bitanu bitagatifu. Hari inyandiko zivuga ko abasenga Shiva iyo banyoye urumogi bishyize mu mutwe ko barimo gushaka inzira ituma bavugana na Shiva. Igihe urwo rumogi rutangiye kubahindura ibitekerezo bahita batangira kubona Shiva, bakumva ko bari kumwe n'iyo mana koko. Muri Nepal mu birori bya Shivaratri abaturage b'aba Hindu basenga Shiva bazanira urumogi rwinshi nk'amaturo abahanuzi babo bitwa Sadhu. Aba ni abatagatifu muri iyi myizerere. Aba Sadhu ni abantu batagira ikindi kintu bakora mu buzima, baba baritandukanije n'ibindi bintu byose bibaho bakiyegurira Imana, batungwa n'amaturo bazanirwa n'abayoboke. Mu birori bya Shivaratri abayoboke babazanira ibyo kurya n'ibyo kunywa byinshi n'urumogi rwinshi cyane.
n'abasaza bakenyeye utuntu tumeze nk'impu batajya bogosha umusatsi n'ubwanwa kandi bagahora basa nabi kuko bahora bisiga ibyitwa panye ivura itagatifu. Mu gihe cya Shivaratri batuzanira ibintu buri kanya, ntibajya barekeraho. Batuzanira umuceri, icyayi kandi mu ngano nini cyane. Banatuzanira inkono z'itabi zuzuye urumogi rwinshi. Abahindu batekereza ko iyo bazaniye amaturo abasadu cyangwa se abatagatifu bahita batesha agaciro ibyaha byabo. Bemera ko abasadu bafite ubushobozi bwo gutesha ibyaha agaciro kuko baba baratandukanye n'indi mibereho yose, ahubwo bakaberaho Imana Shiva. Umusadu areka byose ashaka kugera ku cyo bise moksha. Moksha ni ukubohorwa, liberation. Bakora ibyitwa yoga cyangwa se bakamara igihe kirekire bikorera ibikorwa byo kwibabaza, nko kumara amasaha menshi washinze amaboko amaguru ari mu kirere, cyangwa se umunsi wose ukawumara ukuruza inda. Ibi bikorwa mbabaza mubiri bikorera bibafasha guhanagurwaho ibyaha byaba ibyabo cyangwa se ibyabo bayobora mu kwemera. Ntabwo bitandukanye cyane n'ibyo kwicisha inzara no kwigomwa kubw'amasengesho ku bafite ukundi kwemera mu muryango wacu, hanyuma bashaka kwegerana n'Imana yabo Shiva bakanywa urumogi. Uyu yitwa Radhi Baba, n'umusadu w'umuhanuzi mu Bahindu. Kunywa urumogi bikuraho ibyumvira abantu baba bafite nk'ibyifuzo, ubusambo cyangwa se umujinya. Urumogi rukuraho ibibi byose, hanyuma Imana ikaza ikaganza mu bitekerezo byawe byose. Kuri Radhi Baba, kunywa urumogi ni itegeko muri iri dini ryabo. Ni gute bumva ko ingaruka z'ikiyobyabwenge zibegereza Imana yabo? Igisubizo gishobora kuba giherereye mu bintu 60 bigira ingaruka ku bwonko biba mu rumogi, byihuriza hamwe iyo umuntu arunyoye maze bikamuhindura imitekerereze n'uburyo bwo kubona ibimukikije. Uyitwa Dr. Anna Wadstein, ni impuguke mu bumenyi gakondo ndetse n'imikoreshereze y'ibimera mu mpamvu zitandukanye. Bimwe mu bigize urumogi bihindura uburyo bw'uwarunyoye bwo gufata ibyemezo, rutuma ufata ibyemezo cyangwa ukabona ibintu mu buryo butandukanye n'uko usanzwe ubibona. Ni ukuvuga ko rwatuma ubona ibintu ukanafata ibyemezo kudasanzwe ubikora. Umuntu umaze kunywa cannabis cyangwa se urumogi, ubwonko bwe buhita bwinjira mu cyiswe conscience modifiée, imikorere y'ubwonko ihinduye. Ubusanzwe ubwonko bwacu bufite igice kibika amakuru aricyo cyitwa memoire, bukagira n'igice gishinzwe ubumenyi connaissance. Birumvikana ibi ni ibice bikorana cyane kuko kugira ubumenyi bisaba kubuvoma mu bubiko bw'amakuru. Urumogi rero iyo umuntu arunyoye rushwanyaguza icyitwa memoire immédiate cyangwa se ububiko bw'amakuru y'ibintu wari uzi mu gihe cyashize, kandi rugakuraho imikoranire y'igice cy'ubumenyi n'igice cy'ububiko bw'amakuru ku buryo umuntu atakaza uruhererekane rw'amakuru yari afite mu mutwe, maze bigatuma nko mu gihe abonye inka wahita yibonamo intare, kuko amaso ye abona inka ariko kuko ububiko bw'amakuru ye butagikora neza, amaso ntabashe kubika inka mu bwonko ahubwo akabika intare. Byose biterwa n'uko urumogi ruba rwashwanyaguje imikorere isa n'amashanyarazi y'icyitwa hippocampe. Hippocampe ni igena imikorere yo guhererekanya amakuru hagati y'utunyangingo tw'ubwonko twitwa neurone, imikorere izwi nka influx nerveux. Hippocampe ni inkingi ya mwamba mu kubika no gukora amakuru mu bwonko. Abantu nk'aba babasadu rero batekereza ko kuba urumogi rutuma uburyo bwo kubona ibintu buhinduka, ubwo ngo baba bari mu nzira nziza yo kuvugana n'Imana yabo. Uko ni ukwerekwa gutagatifu kuri bo. Iyo barimo gusenga Shiva banywa urumogi ngo bashaka kugira imitekerereze yisumbuye kuyo basanganywe. Niba kuri bamwe kunywa urumogi ari icyaha, Radhi Baba wavuga ko rumufasha gukurikiza neza inzira igororotse y'ukwemera. Iyo unywa urumogi umenya ko isi yose yiruka inyuma y'ibyifuzo, umujinya, ubusambo n'urukundo. Urumogi rwo rugufasha kwiyambura ibyo byose, rukurinda ikinyoma, rutuma uvugisha ukuri. Il vous fait dire la vérité. Kubera ko mwe iyo muri bazima mukora ibyo mushoboye, mu gihe bo iyo banyoye urumogi bakora ibyo bashaka. Ntabwo byakwitwa kuvugisha ukuri nk'uko Radhi Baba yabivugaga, kuko ibyo umuntu akora byose yarunyoye biba bitandukanye n'ibyo yagakoze ubwe nk'umuntu w'umwimerere.
kimwe mu by'ingenzi mu bintu bigize urumogi ni ikinyabutabire cyitwa THC, tetrahydrocannabinol. THC ni uburinzi bw'iki kimera bugifasha kurwanya imirasire y'izuba ishobora kwangiza ikimera UV. THC ifite ibyitwa UVB 315, nibyo bikora aka kazi. Tetrahydrocannabinol n'igira uruhare mu kuyobya ubwenge bw'uwanyoye urumogi, kuko mu mubiri wacu harimo utunyangingo tuyifasha guhindura imikorere y'ubwonko. Utwo tunyangingo twitwa receptor cannabinoide. Ingano nini y'iyi THC mu rumogi niituma no kunywa ruke bigira ingaruka z'ako kanya ku mikorere y'ubwonko bwa nyirukurunywa. Hari abashakashatsi b'Abasuwisi baheruka kuvuga ko agatekero k'urumogi kamwe kaba karimo nibura miligarama 10 za tetrahydrocannabinol THC. Ingaruka nyinshi tubona ku rumogi ni izako kanya, ariko iz'igihe kirekire zo ni izirebana no kwibagirwa ndetse no kudashobora kwiga atari ibyo mu ishuri, ahubwo ubushobozi bwo kunguka ubumenyi bushya mu buzima busanzwe. Uwanyoye urumogi rwinshi arabutakaza. Hari abaganga bo muri Nepal bakoze ubushakashatsi ku basadu, basanga benshi muri bo barwaye indwara z'ubuhumekero. Indi ngaruka y'urumogi: mu bihugu byinshi by'isi urumogi ntabwo rwemewe kubera ingaruka zarwo ku buzima bw'abarunywa, ingaruka zo ku mubiri inyuma ndetse n'izo mu mutwe. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bahinduye icyaha inyobwa ry'urumogi mu 1937. Gusa uyu munsi nicyo kiyobyabwenge kitemewe kinyobwa cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva mu 1970 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hamaze gufungwa abarenga miliyoni 15 bose bashinjwa ibyaha bifitanye isano no kunywa urumogi. Mu 2006 honyine abantu 1800 bafungiwe iki cyaha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahitwa Orinoco muri Leta ya Venezuela yitwa Amazonas hafi na Puerto Ayacucho, hari ubwoko bw'abaturage bitwa Piaroa. Nubwo turi mu mwaka w'2017, ariko aba Piaroa baracyagendera cyane ku migenzo y'abakurambere babo. Bagira abayobozi gakondo bita shamane. Shamane aba ari umuyobozi gakondo wubashywe, akaba n'umuvuzi w'indwara zose zibaho. Imitavuza iba yiganjemo ibiyobyabwenge birusha urumogi gukara. Ikizwi cyane banywa nk'umuti ariko kikanaba ikiyobyabwenge gishingiye ku myemerere cyitwa Yopo. Kimwe mu bintu bikorwamo Yopo ni cyitwa dimethyltryptamine, izwi nanone nka DMT. Dimethyltryptamine, DMT, iri mu biyobyabwenge bikomeye muri iyi si. Ni n'umusemburo ukorwa n'ubwonko bwacu. Ubwonko bwacu busanzwe ubwabwo bukora ikimeze nk'ikiyobyabwenge. DMT ikorwa n'ubwonko igira uruhare rukomeye mu gukora inzozi. Niba DMT ikorwa n'ubwonko ari ituma umuntu arota, nawe urabyumva iyo ufashe DMT nk'ikiyobyabwenge. Urota uhagaze ukanuye. Bolivar afite imyaka 80, n'uwo muri Venezuela. Ubuzima bwe bwose yabaye Puerto Ayacucho. Ni umushamane arubashywe hano kandi avura indwara zose akoresheje Yopo, ikiyobyabwenge abantu binjiza mu mubiri banyujije mu mazuru kuko ari ifu. Lorsque je prends du Yopo, iyo nyoye Yopo mpita mbona Imana, maze zikambwira ubwoko bw'umuti ngomba guha umurwayi, maze nanjye nk'umushamane nkahita nkoresha ubwo bubasha bw'Imana nkabugeza ku murwayi. Mu myemerere y'abapiaroa, Yopo iyo umushamane ayinyoye maze bakamuzanira umurwayi, biba bihagije ko amwinukiriza umubiri wose agahita amenya aho uburwayi buri, amenya hagiye hajombye amahwa y'imyuka mibi nk'uko bita uburwayi. Umuntu utari uwo muri ubu bwoko yabona bitangaje kubona umusaza ungana uku anywa ikiyobyabwenge gikaze kurusha urumogi. Ariko kuba Piaroa, kuba Bolivar ashobora gukiza indwara kubera ko yanyoye ibiyobyabwenge, ni ingingo ikomeye yo kumwubaha. Umusore wifuza kuzaba nka Bolivar, ni ukuvuga kuzaba shaman, bimusaba imyaka myinshi y'imyitozo. Amara igihe kinini akora ibimubabaza umubiri nko kurishwa intozi nyinshi kandi nini. Bavuga ko ushoboye kwihanganira ibi bigeragezo kuva mu bugimbi kugeza ubaye umuntu mukuru, ubwo ufite ubushobozi bwo kwakira ingufu zishingiye ku myemerere. Mu muco w'amoko y'abantu baba muri Amazoni, iyo umuntu agize ubushobozi bwo kunywa Yopo cyangwa se ikindi kiyobyabwenge cyitwa ayahuasca, ubwo umuntu aba yabaye mukuru, kuko kuva ari umwana aba yarumvise bavuga uburyo bigendekera umuntu wafashe ibiyobyabwenge. Isa naho buri wese mu bapiaroa aba yiteguye ko igihe kizagera akanywa Yopo cyangwa se ayahuasca.
ko bibi buri wese aba yarabyumvise kuva kiri umwana kandi bakaba batarigeze bamubwira ko ari bibi bituma igihe abinywereye atagira ibyitwa bad trip. Bad trip ni kuriya gusinda ibiyobyabwenge nyine uwabinyoye akamera nk'utari muzima. Unyoye ni ibiyobyabwenge muri ubu bwoko ntabwo bimusaza ngo amere nk'uko rumwe mu rubyiruko muri iyi minsi rumera iyo banyoye nk'urugero LSD cyangwa se ibindi biyobyabwenge. Aba bantu bose bafite imyemerere ibategeka kunywa ibiyobyabwenge nk'urumogi, yopo cyangwa se ayahuasca bo ntabwo babyita ibiyobyabwenge. Mu muco w'abasadu muri Nepal no mu Buhinde ndetse n'abapiyawa muri Venezuela bafata inzoga nk'ikizira. Kuri bo inzoga nibyo biyobyabwenge, mu gihe kuri twebwe ari ikinyobwa gisanzwe gusa gisaba kunyobwa mu rugero. Iyi ngingo niyisobanura neza uburyo ibyemewe kuri twe ari ibiyobyabwenge ku bandi. Ibiyobyabwenge kuri twe bo bakabifata nk'ibinyobwa bitagatifu. Toutes les drogues ne sont pas taboues. Ibiyobyabwenge byose ntabwo ari ikizira mu muryango mugari w'abantu, kuko hari ibiyobyabwenge dukoresha buri munsi nk'urugero inzoga. Twebwe icyo dukora ni ugutoranya tukavuga ko urumogi ari ikiyobyabwenge, ariko inzoga ntibe ikiyobyabwenge. Ni Dr. Peter Singer, ni umushakashatsi muri kaminuza ya Princeton muri New Jersey. We anakomeza avuga ko Hinduisme atari ryo dini rifata urumogi nk'ikintu gitagatifu ryonyine. Avuga ko kuba Rastafari umwotsi ari ikintu gitagatifu gikesha umubiri na roho. Avuga ko hari abemeza ko ibyatsi bivugwa muri Bibiliya ari urumogi. Ni muri Zaburi 104 ku murongo wa 14. Yamejeje ibyatsi bigenewe amatungo ndetse imeze ibimera bigenewe abantu. Dr. Peter kandi avuga ko abarastafari b'ukuri kimwe n'abahindu nabo bafata inzoga nk'ikizira. Dr. Peter avuga ko kwita ikintu ikiyobyabwenge ahanini bishingira ku muco w'abantu runaka. Biterwa n'ibyo abantu batojwe kumva ko ari byo byiza. Niyo mpamvu ibyaha byose bidahurirwaho n'abantu bose ndetse bikagera naho hari bifatwa nk'ibyaha n'abantu benshi mu isi bigafatwa nk'ibikorwa byiza ku bandi bantu runaka. Nubwo hari ibiyobyabwenge birimo cannabis cyangwa se urumogi bifatwa nkaho ari bitagatifu ku myemerere imwe n'imwe, ariko abafite iyi myemerere nabo ubwabo bemera ko mwene ibiyobyabwenge cyangwa se ibiribwa ndetse n'ibinyobwa bigira zimwe mu ngaruka zitoroshye ku mubiri w'uwabifashe. Imwe muri izo ngaruka inasa n'ihata izindi ni ukubatangira kubinywa ku buryo bimugora kubaho neza atabinyoye. Ibintu byose byinjira mu mubiri w'umuntu bifite ubushobozi bwo kuwigarurira cyangwa se kumubata biba bihuriye ku kintu kimwe cy'ingenzi: gutuma ubwonko buvubura umusemburo wa dopamine. Dopamine twigeze kuyivugaho ni umusemburo wakwita uw'akamenyero uvuburwa n'ubwonko bw'umuntu ukaba mwinshi cyangwa se muke bitewe n'igikorwa umuntu akoze. Dopamine ifite imimaro igera ku 9, ariko uw'ingenzi ni ibyishimo byo kuba wakoze ikintu runaka, pleasure labor reward. Iyo ubashije gukora ikintu wifuzaga cyane maze ukagira akanyamuneza, uwo musemburo uhita uvubuka mu bwonko. Aha rero ni naho uyu musemburo ukura akazi ko kuba umusemburo w'akamenyero, cyangwa se umusemburo utuma umuntu yizirika ku kintu runaka, kuko twese iyo dukoze ikintu kikadushimisha twifuza kongera. Iyo wongeye rero nibwo akamenyero kaba gatangiye. Dopamine ni ituma ibiyobyabwenge biryoha ku babinywa, kuko umuntu usinze akumva amerewe neza biba bitewe na dopamine yavubutse, noneho kwa kumera neza akumva arashaka ko n'ejo byongera. Ibi birumvikanisha neza aho urumogi ku bantu warunyoye biva. Urunyoyeho uyu munsi bazagupima amaraso mu byumweru bitatu bagasanga ruracyakurimo. Kwigarurirwa n'ibiyobyabwenge by'umwihariko urumogi bishobora gutuma umuntu agirana imibanire mibi n'abantu cyangwa se ntibanabane burundu, cyane cyane nko muri Nepal iyo urumogi banywa ari urwitwa indika cyangwa se sativa. Dr. Anna Watson muramwibuka ni impuguke mu bumenyi gakondo ndetse n'imikoreshereze y'ibimera ku mpamvu zigiye zitandukanye. Indika itera ibitotsi byinshi wayinyoye. Buri gihe ahora ashaka kuryama cyangwa yaba yaryamye ntashobore kubyuka. Hari n'ubundi bwoko bwa indika bwitwa wheelchair cyangwa se intebe y'amapine. Nawe urabyumva iyo urunyoye kuba wumva umeze. Wheelchair, fauteuil roulant en anglais. Ça vous donne une idée de l'état dans lequel elle peut vous mettre. Nyine uba wumva usa n'urimo kwizengurutsa kuri iriya ntebe yo mu biro. Mu muco w'aba Hindu, abasadu baba bariyeguriye Shiva bakitandukanya n'ibindi byose by'isi, bakabaho batumagura urumogi, bafatwa nk'abatagatifu ku bafite imyemerere yabo.
usibye mwene imibereho banafite inshingano zo gukiza ibyaha abandi baturage bose usibye ko mu muryango wacu aho umuntu atungwa n'akazi aba bafatwa nk'abanibwe banywa ibyo byabwenge batagira akazi na kamwe bakora gusa kuri bo iyi si tubamo y'akazi niyo baba bashaka guhunga umva kumwe muri babivuga Iyi si ni isoko y'agahinda aho kuba isoko y'ibyishimo iby'iyi si itanga ni uburakari n'umujinya gusa ibyiza ni ukujya kure y'ibyo byose twe nubwo tuyibamo ariko tubaho mu buryo butandukanye nubwo yitanga ushobora kuzaganira n'umuntu unywa ibiyobyabwenge nawe akakubwira amagambo ajya gusa n'aya ngaya Impamvu z'amagambo nk'aya nuko umunywi y'urumogi ikintu cya mbere abashaka nukumva amerewe neza sensation positive twese tuzi neza ko gutekereza ibintu bikomeye bivuna ubusanzwe nta mbaraga bidusaba mu gutekereza kuko ni ibintu byikora ariko iyo umuntu akubwiye ngo uze gutekereza kuri iyi ngingo abaguhaye akazi kandi kavunanye rero niba mu rumogi harimo ikitwa THC cyangwa se tetrahydrocannabinol kwigeze kuvugaho ijya mu bwonko igahura n'undi musembura ubwonko bukora na umeze nk'ikiyobyabwenge ariwo andakanabinoide birumvikana ko ukuguhura kw'ibiyobyabwenge byombi bihita bica intege bimwe mu bice by'ubwonko bifite icyo bishinzwe maze ibi bigatera ikitwa euphorie euphorie ni umunezero udafite icyo ushingiyeho gusa umuntu akumva aratuje umunezero udafite icyo ushingiyeho gusa umuntu akumva aratuje kandi aranezerewe cyane afite akanyamuneza nibyo biba ku muntu utangiye gusinda iyi euphorie kandi ni nayo ikuza ibyumviro bitandukanye mu mubiri nko kumva umuntu ashaka kumva umuziki cyangwa se akumva arashaka kurya ariko ibyumviro nk'icyumva ububabare byo biba byacitse intege bisa naho THC igera mu bwonko igashaka kugenzura byose bihabera ku buryo bimwe mu bice by'ubwonko bifite icyo bishinzwe biba byatakaje akazi kabyo Hari abashakashatsi bize cyane ku bwonko bw'inyamaswa cyane cyane igihe habayeho kubangamirwa kw'imikorere y'ubwonko ni ukuvuga ryatumanaho rimeze nk'amashanyarazi by'umwihariko mu cyitwa hippocampe maze babona uburyo ibangamirwa rya influx nerveux cyangwa se gukorana kutunyangingo tw'ubwonko bigira ingaruka ku byitwa memorisation à court terme cyangwa se gufata ibintu mu mutwe mu gihe gito cyane cyane igihe usabwe gufata ibyo bintu mu mutwe ibi rero ni nabyo basanze biba ku bwongo bw'umuntu wafashe ibiyobyabwenge niba inka ushobora kuyikubitira cyangwa kuyitukira ikintu maze mu munota umwe igahita yibagirwa ko ari cyo wayikubitiye ikagisubira nako biba byoroshye ku muntu wanyoye urumogi kwibagirwa ibyo mwavuganaga mu kanya kashize ikindi cyangizwa n'urumogi mu bwongo ni ibyitwa attention cyangwa se kwita ku bintu ushobora kuzabona umuntu wanyoye ibiyobyabwenge byinshi asa n'utagira ikimuhangayikisha ahubwo agahorana ibitekerezo by'uko ibintu byose byoroshye kandi ije ari heza cyane biterwa n'uko mu bwonko bwe haba harabaye icyo bita alteration des facultés cognitives kwangirika kw'igice cy'ubwonko kigenga ibintu byose bisaba ubwenge kugira ngo bishoboke ibi ni nko kwiga gushyira mu gaciro kuvuga ururimi mu buryo bukwiye gufata imyanzuro no kwitondera ibintu nawe urabyumva umuntu ufite igice kigenga ibi ngibi cyangiritse uko yabateye hari urubuga rwa internet www.stopcannabis.ch ushobora gusomaho ibi byose mu buryo burambuye ingaruka zose z'ibiyobyabwenge zirasa n'izidahagije kugira ngo abantu bareke kubinywa kuko nk'urubuga rwa internet rwitwa planetoscope rukora ubushakashatsi ku ngingo zitandukanye ruvuga ko mu isi buri segonda haba hanyowe ibiro bibiri by'urumogi nibura buri mwaka mu isi hapfa abantu 200,000 bishwe n'ibiyobyabwenge bitandukanye itabi n'inzoga byonyine bishobora kwica abarenga 6,000,000 mu mwaka mu biyobyabwenge birwanywa urumogi ruracyari urwa mbere runyobwa na benshi mu isi intego nyamukuru yo gufata ibiyobyabwenge ntabwo ari uguhaga ahubwo ni ugushaka ibyishimo birasa naho isi ubwayo idatanga umunezero uhagije ku buryo hari abantu basa n'abiteguye byose kugira ngo babone ibyishimo duterwa ibyishimo byinshi no kuba mwumva Isango Star nitwa Ismail Mwanafunzi nshyigikiye amahitamo mwakoze yo kumva iki kiganiro no kumva Isango Star muri rusange ndashimira cyane Airtel Airtel kuko u Rwanda Red Blue JD